tukirase tugihitane kubera cyashatse kudusuzugura. Nuko afande nibuka yuko yavuze yaje ashikuza imbunda nyambaye gutya ayinshikuze ndamwiyaka nsa n'uwirutse. Kirazira ko akwesikotinga afande ngo nibarangiza bamwice wowe ujye kuripotinga ngo bamunyicanye. Ngira amahirwe yuko narinze mva mu gisirikare ntitabye auditora militaire, nta makosa yigeze ntwara muri auditora ngo me najya imbere y'umucamanza. Watawanyitse bira kibari, uwamwe agasinda gati imbunda, uwo bashyize kugiko agapfubya ibiryo wenda nko kurasa umuntu cyangwa se kurepinga, abo bo hari inzego bajyagamo. Singofa yirashobora no kwirengagiza akaba yakunyuzamo urusasu ngo bagire ngo ni umwanzi wakurashe. Nongeye kubashimira bakunzi ba Ukwezi TV, abantu mutwereka ko dukurikira kandi mukora ibiganiro byacu muri hirya no hino mu bice bitandukanye by'isi ndetse no mu Rwanda mu bice bitandukanye by'igihugu. Ubu turi kumwe na Viateur Rutagengwa, nagaruka mbere tuganirije. Viateur twagiye tuganira, yatubwiye bya operation Kitona, atubwira uburyo yinjiye mu gisirikare cy'inkotanyi, atubwira uburyo bamudemobilije n'uburyo yaje kwinjira mu itangazamakuru. Ariko mu biganiro twagiye tugirana hari kimwe nibuka watubwiye umusirikare wari wesikotinze. Abantu batageze mu gisirikare barabyumva bafite n'amatsiko, ese ubundi kwesikotinga umusirikare ni iki? Umusirikare ufite umwesikoti bisobanuye iki? Iyo uri umwesikoti we uba ushinzwe iki? Nahe babwiriza uba ufite ugomba kubahiriza, ububasha uba ufiteho n'ubuhe? Mbese badusobanurira muri make escort akora gute? Okay, urakoze Theo, ndetse n'abakurikira Ukwezi TV n'abatanga ibitekerezo ni byinshi cyane. Mu byumbajije hari na benshi babyibajije muri SMS, ndazisoma. Hanyuma rero nkuko nakubwiye mu mirimo nakoze mu gisirikare, nakoze n'akazi ka escort. Escort mu gihe cyacu wasangaga byibura nka section commander uyobora section y'abantu 12 afite byibura escort babiri. Ugasanga platoon commander uyobora abantu 35 kugera kuri 40 afite ama escort nk'atanu. Ugasanga nka osi wa koyi uyobora abantu 80 afite nk'ama escort agera muri 6 8 kugera ku 10. Iyo byazamukaga rero bikagera kuri ba senior officer, wasangaga bo bafite ama escort menshi. Wasangaga hari nk'ufite wenda abagera muri 15 kugera kuri 20. Ayo ma escort rero yabaga ari ingeri zitandukanye. Habaga hari abashinzwe kumenya ifunguro rya fande, kuritegura no kurimushyikiriza, kumugaburira. Hakaba n'abari bashinzwe kumwesikotinga, kumugenda impande aho agiye hose, bashinzwe umutekano we. Hakaba wenda n'abashinzwe ibindi kumenya izindi gahunda ze, abo bitaga ba kivera. Abo bose rero mwagendaga mucanganya musimburana. Niba uyu munsi bashinze gutegura ifunguro, ejo bazanshinga guherekeza fande. Ikintu rero ushaka kubaza ni mu gihe wesikotinza fande ushinzwe umutekano we uba ufite izihe nshingano? Nizo gushinga umutekano we nyine ku buryo nta kimuhungabanya. Icyambere niba uri kumwe na fande wenda babiri bari inyuma abandi bari inyuma, ni ukuvuga yuko aho anyura hose mugomba kuba mwamushakiye inzira ari bunyuremo, nta muntu uri bumuhutaza uko yiboneye ngo wenda have umuntu ku ruhande abe yamufata mu ijosi cyangwa se amukubita ingumi cyangwa se akora ikindi kintu icyo ari cyo cyose gishobora guhungabanya umudendezo wa fande. Ariko no mu gihe habayeho kumwataka wenda muramutse muguye murambushe, mwe muba mugomba gukora ibishoboka byose ku buryo mukavaringa, mukarwana n'icyo gitero gihanganye namwe, mukamukavaringa ku buryo fande ataraswa. Ubundi burya mu nshingano za escort kirazira ko akwesikotinga fande ngo nibarangiza bamwice wowe ujye kuripotinga ngo bamunyicanye. Ibyo ngibyo kirazira kuri escort. Byagiye bibaho kenshi
aho bafande bagiye bagwa muri ambushe cyangwa se mu bico, mu by'ukuri hakagira aba escort bahapfira ariko hakagira n'abarokoka, ariko uwarokokaga byanze bikunze yajyaga gukora statement. Iki gihe rero wakoraga ibishoboka byose ku buryo ucunga umutekano wa fande, ukareba kure aho atareba, wenda ashobora kuba ahugiye muri raporo cyangwa se mu gupanga izindi gahunda z'igisirikare, ariko wowe escort uba ugomba kureba impande n'impande ahantu hashobora guturuka umwanzi ushobora guhungabanya umutekano wa fande, byanaba ngombwa ugapfa mbere ye. Izo ni inshingano za escort mu gisirikare, ibyo birazwi. Nta kujya kuvuga ngo afande baramwatatse wowe uriyirukiye ngo reka nkize amagara yanjye. Ibyo ngibyo ntabwo bibaho, ntabwo uri umusirikare. Yego nta makosi yihariye twabaga dufite, ariko nyuma yaho byanze bikunze uko twagiye tubona amahugurwa, buri wese yagendaga yumva inshingano ze, cyane ko burya escort nta nubwo umuntu yabitindagamo cyane, cyane cyane iyo waza gukira umwana aho ngaho wabanzaga wacagayo ukabanza guca mu escort, ariko iyo wamaraga gukura hari igihe afande yafataga undi, noneho nawe ukajya gukora kandi kazi ka gisirikare. Nk'uko byagendekeye nagiye mbivuga, uko nagiye nsohoka mu escort nkajya mu mirwano isanzwe. Izo nizo nshingano za escort, kumenya umutekano wa shobuja, reka byite shobuja. Burya afande ni shobuja, kuko burya iyo aguhamagaye ukamwitaba ndi afande, yes sa, ugatera isaruti, urya ni shobuja, na afande wawe nyine, uba ufite inshingano zo kumurinda. Burya iyo urinze suriyetona, ukarinda liyetona, ukarinda kapitene, burya ni nkaho uburinze igihugu cyose, kuko mu gihe cyacu cyaraziraga kuba twapfusha ofisiye. Gupfusha ofisiye byari ibintu bikomeye cyane, ntabwo byakunze kubaho nyuma ya jenoside, ntabwo byakunze, byabayeho gakeya hakagenda haba ingaruka zo gupfusha ofisiye, ariko ubundi nta mpamvu yo kugira ngo wowe escort ugende n'imbunda yawe icyuzuye amasasu yose, utarashe na rimwe, cyangwa se wanarashana no gushirana uraganzwa. Ariko wagomba gukora statement ugasobanura imipfire ya fande. Ubwo urumva byanze bikunze wagombaga no kujya muri mabuso ugafungwa, nyuma yaho ukazavamo. Ariko noneho byagiye biba gakeya, twagiye dupfusha bakeya, ntabwo ari cyane. Umuntu atayibaza ngo ariko ubundi uriya muntu niwe uri kumurinda, hari naho wemerewe kumubuza ngo aha wijyayo kubera kubona ari habi, ubimubuza. Kumva byo byose ugomba kubaha umuntu ugukuriye mu gisirikare cyane. Iyo escort mu nshingano ze hari no guha device afande. Urugero, hari ahantu twari turi mu Gasarenda hariya mu cyari komine Mudasomwa ku Gikongoro. Noneho icyo gihe nari nescotinze afande ari kumwe na burugumesitiri. Noneho abantu batwandikira tract, baravuga ngo wowe kanaka n'utwo duhungu twawe, ngo nizo nsore zawe, aho muba muri turahazi. Ubwo naho twajyaga kwiyakirira cyangwa gufata agacupa, cyangwa se afande akeneye kuganira na burugumesitiri n'abandi bashinzwe komine kugira ngo bapange imipango ya komine, birumvikana. Aho muba muri kwa kanaka tuba tuharora, muba muhari aya masaha kugera aya masaha, mutwitege. Icyo nzi cyo hariho igihe muzaza ntimuhadusohokane. Iyo tracte abantu baraje bayita hafi aho ngaho. Noneho umuntu afata ka gapapuro arakanzanira, akanzaniye maze kugasoma, yewe naragiye aho afande yicaranye n'abo bayobozi, ntera isaruti ndaje ndamubwira nta afande, mimi nakutaka kuya, mimi nikuelezee. Unataka nini we kadogo? Mimi afande nakutaka tena haraka, ndagushaka kandi cyane. Yaragurutse tujya ku ruhande dusoma ka gapapuro. None harangiye arambwira ngo sasa kadogo tufanye nini? Afande tutoke hapa, alafu tutajua cha kufanya, tuve hano, indi mipango izaza nyuma. Afande yarankundiye, turataha turagenda tujya mu defense, ahita abwira abasirikare ati mukaye standby. Nk'umuntu w'umusirikare uzubwenge, hari icyakozwe, hakozwe operation kandi abanditse tract barabonetse. Ni henshi rero ugenda muha device ukamubwira utahangaha ndumva tudakwiye kunyura inzira twanyuzemo tuzo, reka dushakisha uburyo twanyura indi nk'abasirikare. Cyangwa se ukamubwira uti hari naho afande yashoboraga kuba yakora amakosa,
ashaka wenda nko kugira icyo afata ntiyishyure. Hari n'aho twari turi ku Gisenyi mwafande ashaka gusa naho adeturuna umuntu, ndamubwira yoya atiza niyo mbunda nkwereka, ndabwira nti ntayo nguha. Icyo gihe uba ufite inshingano zo kureba buri kimwe cyose ukamurinda amakosa, kuko nayagwamo muri kumwe mwagomba guhanwa mwese. Ubwo gihe ibyo mvuga ni ibyacu tukiva muri struggle tugisoza urugamba rwo kubohora igihugu no guhagarika jenoside. Ariko noneho ubu wenda abakora imirimo ya escort uretse ko bitakiri cyane, hari abemerewe ku escortingwa. Ntabwo nkibona kapitene agendana n'abasirikare bane hano mu mujyi wa Kigali, babiri bari inyuma abandi bari bapanuwe, icyo twitaga gupanwa n'imbunda bikokinze. Ibyo ntabwo bikibaho kubera yuko igihugu gifite amahoro. Abescortingwa nabo mbona ari ku rwego rw'abagenerali, bescortingwa n'aba military police, ndetse nabo ku rwego rwa Republican Guard bescorting abayobozi. Ubwo gihe navugaga mu gihe cyacu cya nyuma ya struggle no kubohora igihugu no guhagarika jenoside. Nuko byari byifashe. Niyo wabonaga agiye kugwa mu makosa, agiye gukora ikosa, wamuhaga advice ukamukura muri ayo makosa, kuko iyo yaramukaga yakoze byose ni handi mwabibazwaga hamwe. Niba ari ugufunga mugafungirwa hamwe, niba ari ibihano ahabwa mukabihererwa hamwe. Wahaye inshingano zo kumenya uwo muyobozi baguhaye. Tukiri aho ngaho wenda ku byo gufungwa, tujya tubona uburyo abasivili yafunzwe kubera amakosa yakoze. Ubona kenshi sinzi ukuntu nabyita, ariko ubona ntabwo babyumva nubwo babizi ko amakosa yakoze. Umusirikare bigenda gute? Mu gisirikare burya hakuna kushindikana, nta gushindikana. Mu gisirikare kubera amasomo tuba twarahawe, nta gufunga umutwe cyane ku buryo hariho n'ibihano uhabwa, kabone niyo waba urengana ukemera ukabikora, mu rwego rwo kugira ngo ugaragaze discipline, udashyuha umutwe. Wamara gushyuha umutwe ukaba wakora ibindi binyuranyije n'amahame cyangwa se binyuranyije n'intego zawe wihaye. Ikibazo warumbajije, mu gisirikare ntabwo tunanirana, kuko tuba ushatse kunanirana ibihano biriyongera. Kubw'izo mpamvu rero, niba uhawe igihano, icyo gihe twebwe akenshi hari igihe twanafungirwaga mu ndake. Habaga hari indake, bakakubwira bati jya mu ndake urayimaramo iminsi 3. Buri gitondo turakuzana uwitwa RP, ajya abyuka guhahaza agukarange. Iminsi 3 nishira uraba umaze kurayinika, uraba umaze gushyira ubwenge ku murongo. Ntabwo rero wapingaga ibyo bihano. Ubipinze byabaga bikurushaho, cyane ko icyo gihe inkiko za gisirikare zari zikiyubaka, auditora militaire ari bw'ikijyaho. Ngira amahirwe yuko narinze mva mu gisirikare ntitabye auditora militaire, nta makosa yigeze ntwara muri auditora ngo mbe najya imbere y'umucamanza. Ibyo bihano rero byo mu rwego rwa discipline aho ngaho mu gisirikare, mu koyi, mu paratuni, mu section, ibyo ngibyo byari ibintu bisanzwe. Njya nkunda kubwira abantu, hari umuntu nabwiye nti, umuntu yarambwiye ati jye murampanganye n'abakozi banjye. Ndavuga n'abakozi bawe rero jya ubihanganira. Ntiwacu mu gisirikare nta na rimwe mu gitondo habaga hatari ibihano biri gutangwa. Uwatawanyitse bira kibari, uwanyweye agasinda gati imbunda, uwo bashyize ku giko agapfubya ibiryo. Uduhano twabaga ari twinshi twahoragaho tukatumenyera, ukabuzi ngo nakosheje ikintegereje ni iki. Ariko noneho abaga bakoze amakosa asanzwe akomeye, wenda nko kurasa umuntu cyangwa se kurepinga, abo hari inzego bajyagamo. Ariko noneho ku rwego rwanjye ntabwo nizigeze ndenga ku rwego rwa bataliyani ngo njye kubona ibihano bikomeye. Ni ibyo ngibyo byoroheje kandi byabaga ntacyo bitwaye. Niba wenda wakoze ikosa, watawanyitse, bagapanga uburinzi utaraza, mu gitondo bagenzi bawe ku foreni bakavuga piga vivoko 5. Ibyo wategaga akabuno aho ngo bakagutsibura, warangiza ugahaguruka ugacapa mugu, warangiza ukajya mu kazi, ukajya gukaraba ukajya mu kazi. Nta na rimwe wanungunika ngo ariko ibi bankoreye ni ibiki. Kereka wenda mu gisirikare hajyaga haba utuntu twitwa harassment, ukabona wenda nk'ugukuriye arasa naho agutoteza, ariko harababaga babishinzwe IS, IO na PC.
abo bose wabibagezagaho bakabihandoringa bikarangirira aho ngaho akazi kagakomeza. uri kubivuga nkahita nimagina ubwo icyo bimaze cyangwa se icyo bihindura ku mikurire y'ubwonko bw'umusirikare cyangwa se kuri experience y'umusirikare. Twaduhano ugenda ukora nyine mu gitondo kuri foreign n'ahandi hatandukanye uhanwa bihindura umusirikare gute mu mutwe cyangwa se mu mikurire ye mu gisirikare? Biragukamirikisha. Nakubwiye yuko tukijya mu gisirikare bwa mbere badukoreshaga icyitwa introduction twakoraga nk'amasaha 6 kugira ngo bagukamuremo ya midabagiro y'igisivili. Ibyo bihano rero bikorerwa mu paratuni no mu section no mu koyi bikugumisha muri wa murongo w'igisirikare, ntiwumve yuko hari aho ushobora gutana ukaba wakwigenga ngo ukore ibyo ushaka. Aho rero buryo wubaka experience ugenda umenyera igisirikare ukumva yuko uri ahantu ugengwa utigenga, ukumva yuko uri ahantu urebererwa umwanya uri wose wahanwa. Ibyo rero biguha experience, noneho bikagukuramo ubudabagizi bwose, bikaguha no kwihangana. Kwa kwihangana mwumva binadufasha kurwana tugatsinda, ni ukubera yuko hari utuntu duhora tuducengezamo igisirikare buri munsi bigutandukanyije n'umusivili. Umusivili Theo abyokewe igihe ashakiye, ukiprogramminga uti ndajya mu biro byanjye ndagerayo saa 4, bivuze ngo ndakanguka saa 2, banshyuhiriza amazi nkarare, bantekera umureti n'icyayi ngemwe nindangiza nicare mu modoka ngende. Mu gisirikare nibo bagupangira uko ukora. Niba ari mucaka ya saa 9 iyo ngiye igomba kuyikora byanze bikunze. Niba ari foreign ya saa 12 na exercise, ibyo ngibyo ugomba kubikora byanze bikunze. Niba ari patrouille ya kumanywa cyangwa se kujya ku escorting, ibyo ugomba kubikora ugendeye kuri order za gisirikare. Ibyo rero bigufasha kugenda wiyubaka mu gisirikare umenye cyuri cyo. Ndi umusirikare, ntandukaniye he nuriya ndeba hariya, ntandukaniye he nuriya musivili. Nabangirana n'ibiganiro no musivili nkagaragaza itandukaniro ryanjye nawe, bigatuma umenya ubwenge. Umusivili ukaba wamuha inama, ukamugira inama z'icyo yakora, ukaba wamenya gukiranura ibibazo byananiranye aho bisanze. Umusirikare burya afite itandukaniro kuko ahora ku masomo ya buri gitondo, haba nijoro haba ku manywa, ahora ku masomo amutandukanya n'abariye bose tubona baba bagenda. Hanyuma nk'awa muntu uje watubwiye ufungiye mu ndake, hari ibiboko umuntu runaka aza gucishaho aguhana no gukamirikisha, ntabwo ushobora kumurakarira? Okay, byajyaga bibaho, hakaba n'umuntu nkuko nabivuze pe, hakaba umuntu harasinga undi agasa n'umutoteza, noneho undi byamurenga bamuha ibyo bihano ntibimunyureroho, igasa naho yabyimba. Byagiye bibaho, bamwe ugasanga yagiye nko mu kivera apfunduye grenade arayiteye, cyangwa se akajya mu bandi akabarasa. Ibyo byagiye bibaho, ariko nyuma yaho bigenda bicogora kuko abo byabayeho mu ntangiriro barahanwe. Twari tugifite igihano cy'urupfu, barahanwe. Nibuka yuko nk'imusanze hari abasirikare bacu bahaniwe ku mugaragaro kuri stade, bagiye bakora amakosa atandukanye cyane cyane yo kurasa. Ibyo umusirikare nawe nubwo abona ya masomo, ariko n'umuntu afite kamere ishobora kubyuka ibyo bihano ntabyishimire. Hari n'uwasabaga ikibari yumva akeneye kwitahira, bakimwima roho ikabyimba, ukajya kumva arirashe. Hakaba wenda n'ufite ikibazo cyo kuba abe barishwe muri jenoside, noneho agatekereza yuko wenda bamwiciye bari kwidegembya bahari, akaba yakwirasa. Ibyo byagiye bibaho, ariko bigenda bicogora. Ariko noneho ubundi gisirikare cyabaga cyubakitse, kuko uwo nguwo IS cyangwa PC bagombaga kumenya ibibazo biri mu paratuni mbere yuko bijya hanze, mbere yuko birenga ngo habe ibyo bibazo. Hanyuma rero uwo byarengaga cyane n'uwabaga yabigumanyemo, kuko nanjye hari umusuriyetona umwe
numvise ngeze igihe cyo kuva mu bwesikoti shaka kujya mu paratundi ngo nkore patrouille nkore uburinzi njye kurwana. Yarambwiye ngo Viateur ngo we ripoti kwangu. Nabaza neze kufanya nini? Ngo utakuwa escort wa kwangu. Ndamubwira ngo hakuna. Ngo we ripoti kwangu. Ndamubwira nti hakuna. Aravuga ngo Viateur ngo nzaguharasinga utoroke ngo ugende ujye hariya muri Nyungwe ngo nzagusanga no paratundi yanjye nkurase. Ndamubwira nti mpa mashini gari narapigi nusanga yukanesha nanjye uzahanyimure. Ariko noneho Fande yahize avuga ati agahungu we ndumva umaze gukamirika genda ujye ku kazi. Ubwo mu gisirikare biba birangiye, ubundi nta nzi kazi bayo, nta rwango rubayo, uguhanye rwose bihita birangira. Turi abantu ubu yamubivugana mwana meze nk'abarakaranyije cyane, twarakaranyije ahubwo imbunda nyifasha y'ipoti numva ko nagira icyo akora nanjye ndibwirwaneho. Ibyo ni ibintu utuntu twishi ahari abantu ntihabura uruntu. No mu gisirikare pe wenda abo muri kino gihe ntabwo RDF nari nayijyamo, wenda birashoboka ko ntazayijyamo, nkaba mu paratuni nkaba mu section, ntabwo nzi uburyo mibanire, ariko nkeka yuko ari myiza kuko nta bitendo bibi tujya twumva nk'ibyigeze kubaho. Ariko rero ubundi discipline ya gisirikare nta handi wayisanga, cyane cyane mu basivile. Uzi no mu kigo cy'abantu 30 byanze bikunze hari utuntu tw'utudode tuba turimo. Kuko aho mviriye mu gisirikare nakoze mu bigo byinshi urabizi, ariko ntihabura utuntu two kudushyari kuregana kugira gute. Ariko mu gisirikare ho niyo bibayeho barabihandoringa bikarangira. Ari nayo mpamvu burya barwana bagatsinda nuko baba bahuje. Kuko nta kuntu umuntu mwaba mufitanye amashyari cyangwa se muzerana urunuka ngo nimurangiza mupanuwe extended imwe cyangwa se ngo mugendane single file ashobora no kwirengagiza akaba yakunyuzamo urusasu ngo bagire ngo ni umwanzi wakurashe. Ntabwo mwaba mufitanye amashyari cyangwa se amatiku ngo nibakurasa aguterure agutwara kujyana inyuma aho bakuvurira. Niyo mpamvu rero niho igisirikare nicyo kirushije izindi sosiyete. Nubwo hari abantu batabura uruntu utuntu nk'utwo two gupfa ubusa tutajya tubura. Hanyuma tugarutse kuri escorting, umuntu wescotinze arakuruta mu buryo bwumvikana. Wescoting umuntu kurusha ranka ni mukuru kuri wowe, kandi utegetswe kumwubaha. Ahubwo ati Viateur we kadogora suriya muntu ukabona bidakwiriye, wenda yagize umujinya byo twavuze tunuka nubwo ari umusirikare ko n'umuntu ashobora kuba muri conditions zituma wanabivuzeho muri cya gihe mwari muri ho habagaho wenda no kuba abantu barahungabanyijwe n'amahano ya jenoside. Ugomba kumwubahira ku kintu cyose akubwiye. Oya, ntabwo bibaho icyo gihe. Nigeze kuvuga yuko uba ugomba no kumurinda ibyaha. Nakubwiye ko hari ahantu ku Gisenyi rwose nafande sinamuvuza izina, uretse ko naje gusanga ikiganiro kizwi cyane. Hari abo twakoranye gihe bagahita banyandikira bati ni hahandi shanda hibutse. Ni escorting afande nari numwe pe ku Gisenyi, abandi basigaye mu rugo. Noneho tujya ahantu baratwakira, ariko bakiraga afande nge ndi hanze. Noneho biza kugeraho umudamu wo muri urwo rugo pe yikundira afande, yari umugabo mwiza ubona asobanutse. Kandi burya teoreka nkubwire tukibohora igihugu inkotanyi zari zikunzwe cyane, abantu benshi bari bazifitiye ubwuzu. Uwo mugore rero agira ubwuzu, yicaye iruhande rwa fande barasabana. Noneho umugabo watangiye kubyimba arabyimba. Turabona umugore wanjye uri kugaragaza izuguriro uriya musirikare, umugabo ashaka gushaka kurwanya fande. Ariko noneho nkaba nabikurikiranye mu idirishya. Uba kucungira hafi umuntu wese. Nacungiraga hafi ncungira mu idirishya kuko narinjiye nkingura idirishya kugira ngo nkurikirane ibiberamo. Noneho bigeze aho nsanga fande nawe kubera yari yanyweye akabyeri kenshi, nsanga yarakaye ashaka kugira ngo wenda icyo kigabo tukirase tugihitane kubera cyashatse kudusuzugura. Nuko afande ndibuka yuko yaje anshikuza imbunda nyambaye gutya, ayinshikuze ndamwiyaka nsa n'uwirutse. Noneho hashize akanya ashaka ufite icyombo
ahamagara wari twayisisiyo azana imodoka aradupakira, wa mugani bya bindi navugaga by'amakosa twaragiye baradufungana, ariko twamaze iminsi 3 baraturekura. Ariko iyo muha yambunda yari kurasa uwo muturage, aho rero nari kuba nkoze ubuginga, yari kuba ari ubuginga. Escort muzima rero ambaye hana ujinga, ibintu byose arabyitwararika. Nuko ntabwo yaguha order ngo piga yeye guhita ubikora, kere kubona ari ngombwa, ari umuntu basatiriye cyangwa agiye guhungabanya umutekano wa fande, aho ho wabikora. Ariko ubona shoboje ari uri mu makosa, ntabwo wabikora, ntabwo bishoboka. Nta gihe uvuga uti afande nimba musuzuguye azanshishamo akantu, nidushaka tugereyo anshyire muri ya ndaki. Ibyo byarabaga, nibucya ame RP amvuruge, aho kugira ngo tujye mu byago bikomeye. Utwo duhano turatumenyereye nyine, we kunja ngumi. Hariho n'igihe afande yaguhamagaraga rwose ugakunja ngumi imbere ye ugatitira, ibyo yabyaza akakubwira ati genda. Ariko byibura nawe arazirikana yuko wamurinze ikosa. Ko kazi ka escort ako kantu utubwiye afande reaction imuvuye muri iyo minsi 3 babafunguye, reaction ye ku cyo wakoze n'icyatumye babafunga. Yaravuze ngo kadogo amekamirika, ku buryo naje no kugera mu paratuni akajya avuga ngo ahantu abona hari ibibazo ngo mupanga yo kadogo ndamwizera. Mupanga yo kadogo ndamwizera, bajya gupanga foreign atahana mupanga yo kadogo ndamwizera. Iyo wakoze ibintu by'ubwenge, iyo mu gisirikare z'ubwenge, abayobozi baragukunda. Ariko iyo uri umuntu ushindikana wananiranye no ku rwego rwa bataliyani bakuzi, aho ngaho rwose nta kizere baba bagufitiye. Ariko iyo ukoze agatendo kagaragaza yuko burya hari n'udutendo twajyaga dutuma abasirikare bazamuka babona amaranka, bakabona amaranka yakoze agatendo runaka keza kakazamuka, bakakuvuga ku cyombo kagera hejuru, ugasanga si waravuze ati uwo mutoto mupatiye koporo, waramupatiye sergeant. Ibyo byagiye bibaho kenshi. Ariko noneho ubuginga bwo mu gisirikare agengira amahirwe ntabwo byize bundanga, kuko narinze mva mu gisirikare n'izo nkoni 10 ntarazi kubitwa, inyinshi zare 5 nazo zisa naho hari agatendo ka kandi navuze. Afande yaraje asanga nakenyeye swime nayihanaguje, nyicayemo rwose ndi kuzuba ndiho ndota izuba, ati we muginga urihanaguze swime yanjye raracini wakupige 3 nizo zonyine. Ibyo byabaga ari ibintu bishekeje. Ariko noneho igisirikare gisaba kugira imyitwarire myiza, iyo witwaye neza ugisoza neza. Hari ibintu by'imicezo byo gutera blague na fande wescotinze. Burya gutebya birashoboka, ntabwo bivuze ngo wescotinga fande washiririye iryinyo riri kurindi cyangwa hekenya ugenda uhekenya amenyo, ntabwo ari cyo bivuze. Niba ugendana na fande mushobora no guhura mu nzira ukamubwira uti uyu musiviliyani ndabona ibikora atari byo, fande reka tumwigize tumubwira bikureho. Biranashoboka yuko n'abagendana na fande akambwira ati ese kadogo kolmonde ugenda ureba inkumi, urumva ukeneye inkumi, utafande rwose igihe tuba tumaze tutabonana nazo uzampa ikibari ntaye, uzampa ikibari. Ibyo kuburaga cyangwa se mwamugendana mu modoka waba uyizi ukamwakira. Jya fanda kenshi nakundaga no kumutwara ku Suzuki, namutwaraga ku Suzuki tugenda tuganira. Ni ngombwa kuburaga nawe rwose, hagati yawe na fande nta bariyeri ihari, nta bariyeri ihari, kuko musangiye gupfa no gukira. Niba bamuteze igico muraraswa, niba muri ahantu ku front line bombe imusanga nawe ushobora kugutwara, akaba yategeka yuko baguterura cyangwa se nawe ugategeka yuko bamutwara. Ibyo rwose kuburaga na fande bibaho. Burya abasirikare bakuru nabo ni abantu nkatwe, ni abantu baganira cyane. Ngira ngo ingabo zacu murabizi neza yuko nibo bantu basabana, bitandukanye n'abahozeho kera babaga bishiririje badasabana. Ingabo zacu barasabana cyane, kandi urabizi neza yuko ari na kimwe mu byo abaturage babakundira. Gusabana byo nawe urabizi, hari aho wenda mujya muhurira
ubusabane rero mu gisirikare nabyo burya nayo ni imwe mu nkingi ikomeye cyane. Viate, uyu munsi imyaka ibaye myinshi uvuye mu gisirikare, cyo cyakugumye muri se ko nawe utakivuyemo burundu, baderwa mu gice cy'ingabo za Fandeye Bingira, yego, inkeragutabara. Ni iki gisirikare uyu munsi kigufasha aho ujya mu isoko kugura ibintu, aho utuye, ikosi ya gisirikare, kuba warakoze igisirikare, ni iki ubona bigufasha mu buzima bwa buri munsi utari kuba ufite utaragikoze? Kuba mfite amasomo ya gisirikare byampaye ubwenge nkuko nabikubwiye bufite itandukaniro n'abatarakigezemo. Urugero, nko mu nteko z'utugari aho ntuye, iyo nagiye mu nteko y'akagari ugasanga abantu barajya impaka gukemura ikibazo cyoroheje byananiranye, ugasanga wenda nk'ushinzwe nk'umuyobozi w'akagari arashaka kugikemura mu buryo bwe, umwungirije nawe arashaka kugikemura mu buryo bwe, guhuza byabananiye bigatuma icyo kibazo kinanirana. Aho rero akagari kanjye ndimo ngira nkahaguruka bati reka twumve Viateri w'umunyamakuru wabaye n'umusirikare, twumve inama duha kuri iki kibazo. Icyo kibazo nkagiha umurongo, ugasanga abaturage baracyumvise, n'abandi bari bashyamiranye, buri wese agerageje kujya mu murongo wo kumva, hanyuma bavuga bati ubwo gikemuwe n'umuntu w'umusirikare kandi akaba ari n'umunyamakuru, kuko burya umunyamakuru azi ubuzima bw'igihugu cyose, ugenda henshi urabizi, wagiye mu nama nyinshi, uzi uburyo ibibazo bikemurwa, ugasanga rwose bihaye umurongo kandi bigenze neza. Akagari ntuyemo kabariza muri Rutunga, ba gitifu b'imirenge dukorana barabizi uburyo njya ntanga divayizi, ku buryo rwose abaturage bifuzaga yuko nza mu nama ya buri munsi. Urumva ni ya masomo y'igisirikare, ntabwo ngiye kwijandika mu matiku yabo, ngewe ndashaka kurarama nkabakiranura. Nigeze gukora ikiganiro kuri radiyo, ndavuga ntumva rero igihe hari inkubiri ya yindi mwise Tour du Rwanda y'iyegura ry'abameya, ndavuga ntumva rero yego ntabyera ngo de, ariko nyakubahwa perezida wa repubulika nabo mufatanyije, niba abo mwahaye amahirwe yo kuyobora bibananiye, nimuha abasirikare bayobore kuko baba barabishoboye. Urumva nakuroraga niganishaho kuko nzi neza yuko tuyoboye, ariko ntabwo igihugu cyose cyayoborwa n'abasirikare, ariko nzi neza yuko bo babikemura. Urumva niza ndangagaciro z'igisirikare ziba zikiri. Hari n'ibigo ubona bikomakomeye mu Rwanda kitapfa kuyoborwa n'umusivili cyane rwose, ibyo urabizi kandi uzi neza yuko aho abasirikare bari, ibigo biyoborwa n'abasirikare urabizi, uzi neza yuko icya mbere nta bujura bugaragarayo cyane, kuko niba wenda ari muri minisiteri runaka harimo state minister w'umusirikare, n'aba bakozi baravuga bataha afande ntabwo twamukira, ugasanga izo ndangagaciro z'igisirikare n'igitinyiro, by the way, n'igitinyiro cy'igisirikare nacyo gituma umuntu abasha kuyobora neza. Izo rero ni za ndangagaciro n'amasomo y'igisirikare nanjye abakindimo, iryo ni naryo somo wambazaga ribasha gutuma mbasha kuba nkigendagenda ahantu nkabasha kuba nakemura ibibazo kandi nanjye nkabaho. Tureke rero wenda ibya escorting, turebe ibyo kuba umuntu ari umusiniya mu gisirikare. Ese umuntu ukurusha iranka akurusha iki mu gisirikare? Seniority igendera buri ikintu cya mbere ni amenamba. Theo, niba mfite nimero 40,600 na wowe ukagira 39,500 na, uko biri kose niyo waba undusha umubare umwe uri senior kuri iki. Kuko byanze bikunze amenamba zitangwa zikurikije igihe umuntu yinjiriye mu gisirikare. Noneho burya seniority gize ikivuze cyane, wenda uburyo tubivuga, niba jye nawe tunganya iranka, ariko byibura harimo ufite amenamba za hafi, ntabwo turi buhure na fande ngo twembi tubangure isaruti tuziterera icyarimwe.
otomatikoma kihagera tuba tugomba kuba twarangije mu mitima yacu tutanabiganiriyeho kwikuraho umuntu uri busariyutinga afande. Icyo gihita kizana nkabanzi ngo Theo yinjiriye igabiro ninjirira Karama byanze bikunze desiniya kuri wowe. Nkabanzi ngo Theo ni koporo nanjye ndi koporo cyangwa se ni sergeant nanjye ndi sergeant, ariko nzi neza yuko Theo yantanze kwinjira mu gisirikare. Aho ngaho kubera tuba tuziranye mba ngomba kukubaha. Ntabwo wowe unduta ndi busariyutinge afande wowe uhari, tubyita ubutane, ushatse urampana. Niba turi tutunganye ranka ukaba undushame namba, afande araje nditumbukije ndamusariyutinze, icyo gihe nditumbukije namara kugenda urampana. Cyangwa se nitwibeshya tukazihuriza mu kirere afande arahita duhana. Ntabwo ngomba kumusariyutinga icyarimwe. Oya, ntabwo bibaho. Tukiri abana bato twajyaga tubikora ukabona bariyetona babiri ngo jyamba afande, ngo jyamba nawe afande. Ibyo byose byabaga ari amakosa. Ugenda ukamirika gahoro gahoro, umwana kurutu yarabikoraga pe, bagatera amasaruta abiri. Hanyuma rero kugenda umenya useniority cyari cyo, bikagenda byisobanura. Hanyuma rero amabwiriza guhaye ukayubahiriza. Niba bavuze ngo section 1 ifite section commander ikagira twice, niyo mwaba munganyiranga mwese muri ba kopo cyangwa ba sergeant, section commander kubera ari senior kuri jewe amabwiriza ari bumpe ndayubahiriza. Nintayubahiriza arampana, nimupinga ansabira ibihano mukuba mukuriye. Noneho rero sasa ahantu wenda uganisha nko mu gihe turi mu bihe bibi byo kurwana, turi ku rugamba, Paratoni commander aravuze ati panuwa iyi section mucana, kandi wowe ukeka yuko hatabye za mine cyangwa za antipersonnel zishobora kubamara, ukamubwira utafanda ariko iyi area ishobora kubitabye mu mine ziratumara, reka duca. Niba umubwiye utyo akabyanga, wowe fata inzira ugende, kuko nujyayo mugashirirayo icyo gihe nimwe muraba mwishe. Ngiye gufata inzira we kujyayo, ufata inzira we kujyayo. Hari igihe biba ngombwa yuko oduyipinga, cyangwa se arabona igifaru kiraha, hari na machine gun, hari na katyusha, ntabwo yakubwira kwa advancinga mu mitutu 200 ngo wemere, ngo kubwira ngo va mu ndake wa advancing, ahubwo yakaba yakoresha izindi mbinu za gisirikare. Niba kubwiye ngo advance, ubona iyo machine gun irira icuranga, ushatse uramubwira utafande tuturiye kidogo, iriya machine gun banze cogore. Niba byanze mureka agende napfa biramureba. Ngiye kuguha urugero rufatika rugaragaza yuko mu gisirikare urwana n'ubwenge utabugira ugapfa. Turi kuri aeroport ya Njiri Kinshasa muri ya operation Kitona twagarutseho ubushize, turi ahantu bita Kingasani. Ikibuga cy'indege twakirebaga imbere yacu cya aeroport ya Njiri. Igihe kigeze cyo kugira ngo withdrawing tuveyo tugaruke tuze duhure n'abandi, ubwo kwa kugotwa byari byatangiye. Bagize batya bohereza, nibuka yuko nari kuri communication ya mbere nko muri metero 200 ariho defense z'abanyangora ziri, bavugaga igiportugal nyumva n'abazimbabwe n'ibifaru. Noneho afande wari uyoboye ingabo ati mujye kuzana abasirikare bari ku ruhembe rw'imbere, reka byite gutyo. Uwo batwoherereje yaje afite icyombo, araza aravuga ati baravuze ngo tuwithdrawing tugende. Twaragiye kubera hari ninjoro, ntabwo tuzahantu yazimiriye. Niba yaraciye hagati y'amazu tukamubura, twe tukayoba. Twara abasirikare nka 11 dufitemo staff sergeant umwe, abandi ari ba koporo n'abasereje. Noneho tumubuze, kandi noneho ntabwo tuzi umuhaye oda aho aherereye, kubera niwe wari ufite icyombo. Noneho kandi turamubuze. Noneho icyakurikiyeho havuyemo umwe uturuta uwo staff sergeant ati muzi n'ibindi, aho kugira ngo abandi bagende badusige buke dufatwe mpiri, wumve na bwa butwari bw'igisirikare
cyacu navuze ubushize igihe bavuga ngo dushyire intwaro hasi, tukavuga ngo ntabwo tuzashyira intwaro hasi kugira ngo igihugu cyacu kizajya gupfukamira amahanga ngo nimuduhe ingabo zacu. Noneho umusirikare atugira inama, aravuga ati aho kugira ngo buke dufatwe tujye kujugunywa muri freve twicwe urw'agashinyaguro, nimureke twebwe dukore uruziga dupfundure ikigerenade cyitwa frasca, ni ikintu kingana na terimusi, twishwanyuze twirangiza aho kugira ngo tujye kwicwa urw'agashinyaguro. Ndaje ndamubwira ntumva rero afande, aho siwo yarwaniye ari naraharwaniye ndahazi aho yari yakabye, aho kugira ngo twiyice reka twebwe tugende tumenengane, noneho turagerayo ndabizi. Nijye wamuhaye izo nama. Arangije aravuga ngo wewe wacha, yabwira nti mimi niache, ni kubwizo mpamvu mimi naondoka, bitafata imbunda yanjye njye imbere, ngiye kubona mbona uwa kabiri arankurikiye, uwa gatatu arankurikiye, uwa kane arankurikira, harimo n'abandi ushiranka, nawe biba ngombwa yuko ahita nkurikira. Urya no kurwana uzi ubwenge, aho nanyiraga hose nagendaga nsoma alimentation, papeterie, kenkayori, noneho nkibuka ngo iyi kenkayori nayinyuzeho, iyi alimentation nayinyuzeho, iyi utuntu twose ngenda soma. Noneho ngiye kubona mbona tugeze kuri bene wacu, baravuga ngo nyinyi watugane wantu wa batayini, tuba tubagezemo, buracya bapanga imipango yo kuzirowinga. Hagati aho iyo ntapinga order ya wa wundi, ako kanya twari guhita twirangiza bitari ngombwa, tutabanje byibura guhanyanyaza ngo byemere cyangwa byange. Mu bihe bibi ugomba gukoresha ubwenge bwawe. N'uwo murwanana ashobora kugira intege nkeya, ukamugira inama, ukamubwira uti aho kugira ngo twadivansinge muri uruhuri rw'amasasu, shaka ubundi wakora. Ntabwo ngiye kuvuga tactique twakoreshaga, gusa twarazikoreshaga kandi zikagira akamaro. Ni henshi twagiye duha abayobozi bacu advice kandi ugasanga ziratunganye. Niyo mpamvu rero no mu gisirikare gukoresha ubwenge mbere na mbere kuruta kunangira umutima no gufunga umutwe. Iyo ufunze umutwe umarisha ingabo pe, ibyo byo birazwi, abarwanye barabizi. Aho paratuni sergeant paratuni command yatwaraga abantu 45 ukabona agarukanye batatu, ibi bintu byagiye bibaho. Burya no kurwana ni impano iyo nayibamo, hakabamo n'ubwenge, hakabamo n'ubushishozi. Viatenda gira ngo ushimire abantu wenda bajyaga bibaza ibintu bya escorting, bibaza uburyo umuntu yubaha umusiniya we, yubaha cyangwa se bakorana, niba ashobora kumuvuguruza ubwo wabisobanukiwe. Ngira ngo nagushimira, ariko ibiganiro byacu byo bizajya bigaruka mu bihe bigiye bitandukanye. Navuga ngo wari udukurikiye afite n'ikibazo cyangwa igitekerezo, ushaka kubyandika muri comment akatubaza, ubutaha tukazegera Viateur akadusobanura. Ibyo byose bikora kugira ngo nityo tunavuga urugamba rwo kubohora igihugu, tukavuga ubutwari bw'ingabo, abantu babashe kubyumva neza, bumve ko ibikorwa bakora. Nuwagira igitekerezo cyo kuvuga ati ngenda cyari mutoya, numva nanjye nazo gukora ibikorwa nk'ibyo nanjye ngitangira igihugu, abijyemo. Ariko nubwo azakora ikosa akabisobanukirwa ari kuri tere, ariko n'ubu ngubu bagireho izo nosiyo. N'ababyeyi bafite abana bagiye mu gisirikare, babona yambaye uniform bakagira ngo n'umwenda nk'iyindi, bamenye kugira ngo abambare icyo bisobanuye cyangwa se inzira bayanyuzemo. Numva rero nagushimira, nkashimira n'abantu dukurikira kandi bakunda ibiganiro byacu. Ibiganiro byacu byo biragaruka naho utaha. Urakoze cyane Theo.